أراجي أراجي مغيرة وي مغيرة مجاني مغيرة وي kandi biguhimbaza ibirori bigende neza
uko bigenda kose uri mu izina ryawe turagushimiye Mana nziza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo turagushima amen aha ngaha natwe tugane icyara bwanyu hanyuma izi ntore muzimbere hafi utyo aha aha reka nsabe mukuru wanjye ashyike kuri kariya gakiko kingire kandi n'umuco wacu ukuza abanyarwanda no kuva kera kose no kutwashyingiraga uyu ni umuryango mugari uhagarariye abandi rero twaje ndagira ngo munyitegure mbashyikirize Goretti muhamagare Jean Paul n'abamuherekeje muhagarara ngo mbashyikirize Goretti Gogo Bueno uyu mubyeyi nawe ndegire hino ndagira ngo nsabe peace ugire hino kuva nabaho navuka nago tujya dushyingira tutaririmba nagatete nimuze turirimbe dushyingire tera gakorasi keza ubundi twanashyingiraga harimo abari ibyo bitaga umushokwe abandi bakarira tukanezerwa ariko amarira y'ibyishimo yuko tunezerewe nagira ngo turebere gakorasi keza niba uvanga ibintu ni Yesu yabikoze turanezerewe uko umwuka kuyobora udufashe hanyuma ubwo tumushyingire kandi tumushyingire rwose tutagiye ducecetse Cera rero Fideli Iyo n'umugabo atabagazi kwivuga nta n'ubwacyuzaga ubukwe ubu ni ducyuza ubukwe turataha twivuga Peace
Enda. Abwe kuza mana ya Abrahamu igubwimirimo myiza wakoze wanyeretse kera yukunda none uyu munsi urabinyeretse abwe kuza mana ya Abrahamu imirimo myiza wakoze wanyeretse kera yukunda none uyu munsi urabinyeretse imigambi yawe si nk'iy'abantu imbaraga zawe si nk'izabo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka imigambi yawe si nk'iy'abantu imbaraga zawe si nk'izabo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka amashyi menshi ku mana ngubwo leta waje kunsaba imbere y'imana birashoboka n'imbere y'imiryango imana ibahe umugisha ibindi babibwiwe mu rusengero imuguro twarazibahaye nk'ababyeyi kandi nawe uri umubyeyi na jean paul nawe nzi ko ari umwana mwiza dore nguyu gurete ahasigaye ibindi imana ibahe umugisha twe twicarire nguhu mwakiye imbere gato ngena gato umuryango mugari wazaramba nagira ngo mwakirane amashyi n'impundu amashyi n'impundu amashyi n'impundu amashyi n'impundu amashyi n'impundu murakoze cyane mwana wacu rero uvuye iwanyu uca iwanyu aya mashyi yose impundu nizo usanze ba nyogosenge usanze ba nyina ba nyoko wanyu warezwe n'amata uzakomeza gutungwa n'amata ngaho nimugende muyicarire wakoze babyeyi si ukubavuguruza ariko mukuru wanjye nyemerere
Thank you.
nyamishi turi wavuga gatwo twimihenge nta tuzigera tu kuko wabaye mu rugo rwacu hari umuhengeri bigeze ubona dore n'ubu ngubu ndacyamwita sheri nkuko tumeze gutya uzahora umwita sheri kandi ubijyaniye nanone ku isengesho isengesho rizahore muri mwebwe rizahore muri mwebwe kuko niryo ryubaka urugo niryo ryubaka byinshi niryo ryubaka urukundo bana bacu rero tubifurije ibyiza byinshi tubifurije kubyara no guheka igito ya dushobora kubona ni impano ijyanye n'uyu munsi nimuyakire bana bacu kandi muzahore tuzahora tubazirikana urakoze cyane murumve twana twange na barazuru ndo murarugire intego mwese umujyaho sababira umuryango izoro waranga na mama rinani juro nihagira ikibakanga we reka twese dukore ku mpano turebe hariya urakoze reka munyemerere n'ubundi dukomeze twumve ababyeyi bana banjye mbanje kubashimira urugendo mutangiye rwo kwiyubaka muzabyare mpe muzororoke nkaba mbahaye inka nimumara kuruhuka muzaze mwijyane mu rugo muyoroshe murakoze cyane imana ibongereje arakoze cyane mubyeyi inka bana banjye rero nanjye ndabakunda cyane kandi ndishimye waje kunsura i Musanze numva ndanezerewe cyane abahaye inka nanjye mbahaye intama yo kuyira ni mbahaye asumbye zitanga niyo mitena uzashome ibyana by'umwana izakubara nyishapure mbahaye muzishunge bikira mariya mubyeyi utagira inenge azabahakirwa ku mwana wawe yezu kristo bana banjye mwumve ijambo bababwiye muhe icya nimubona mutewe n'icyago musome bibiliya hari agatabo k'indirimbo nako muzajye muririmba ahasigaye shimiye imana namwe kandi ibiganza dushyire umubyeyi umubyeyi impano nta kingana nayo imana iguha umugisha mama murakoze cyane reka nsabe ababyeyi ba Goretti nabo banyemerere bashyike hafi batange impano ababyeyi ba Gogo umwana ubatwaje ababe hafi mu kanya havugaga abareyo ubuhaje abakozi b'imana amina imana ishimwe cyane natwe turashima imana ku bw'uyu munsi ijambo ry'imana ravuga ngo igihe n'igihe cyacyo twumvise urugendo abana bacu bakundanye ko ari rurerure ariko igihe cyari iki yesu ashimwe cyane igihe cyari iki Gogo umukobwa wanjye turagukunda pe Jean Paul twaguhaye karibu mu muryango urisanga kandi winjiye mu rugo ruzima murabona uko turahatungana iwacu ntawe ushaka ngo yahukane ni ikizira yesu ashimwe cyane tuzakuba hafi tuzabasengera imana dukorera
izabubakira urugo rwanyu rwubake ku rufatiro jambo ry'Imana muri Zaburi ya 55 umurongo waho wa 14 haravuga ngo nzabana nawe ngo kandi nzumva gusenga kwanyu Jean Paul uzabona hari bikomeye ujye ubwira Yesu Yesu ashimwe cyane njye njya nezezwa n'Imana kandi ndayikunda nicyo gituma iyo mpagaze mvuga mvuga Kristo wenyine Imana ishimwe cyane buri muntu wese wumva ko ari mu mbabazi z'Imana arambura ikiganza apepera uwiteka haleluya Yesu ashimwe cyane Imana yo mu ijuru ibaho umugisha twaguteguriye impano nk'ababyeyi bawe Yesu ashimwe cyane Iyi impano rero muyitegereze ini impano y'umugisha ikubiyemo ibintu byinshi bigaragaza urukundo n'ikimenyetso cyo kubaho neza mu izina rya Yesu Yesu abaho umugisha hari n'indi impano twa twateguye hari ya nkaba mama wawe nayo bayizanire rimwe kugira ngo tubire inyuma rimwe turagukunda Jean Paul turabakunda cyane cyo gituma twabateguriye impano n'inyuma harindi twabateguriye nk'ababyeyi banyu kuko tubakunda ababyeyi bakunda abana barabubakira bihagije Imana yo mu ijuru ibaho umugisha ariko iyo mpano yindi tuyitanga tutavuga Yesu abaho umugisha turabakunda murakoze cyane ababyeyi Imana ibaho umugisha mwinshi cyane twese tureba hano murakoze cyane murakoze musubire mu byimbo ijambo ngiye kuvuga ni ry'umuryango wanjye ubanza ibindi baza kubintegura nabyo nkabivuga ariko nagira ngo mbwire gogo na Jean Paul murabana banjye nagira ngo mbwire abari hano bose ko Jean Paul yanyakiriye mu kazi akanyigisha akazi muri Rayon Sport ariko ngenda nkamenya gake naramubwiye nti rero ndagushima kunyigisha akazi ariko ntago nzakomeza kwigishwa n'ingaragu aha ibyo ni ukuri naramubwiye nti nudashaka ntabwo tuzakorana ubwo nari nzi impamvu narabikubwiye waranyumviye none warakoze reka mbanze mu izina ry'umuryango wanjye mbifuriza urugo ruhire muzabyare kobwa na hungu muzakame amata yo munsi y'inzira n'ayo haruguru y'inzira urugo rwanyu ruzagendwe n'abakire n'abakene muzahora n'umugisha w'Imana nanjye nubwo madame adahari tubahaye umugisha wa kibyeyi hanyuma Jean Paul azi iwanjye cyangwa iwacu inka zihari arazizi nimuruhuka muzaze nimushaka inyambo zirahari nimushaka ingeresi n'izindi muzaze mbahe amashyi y'inka inka inka sha inka murakazigira murakazitunga amaboko abaho murakoze cyane kansabe famiye rwa murangwa nabo baze batange impano ndibaza nyuma y'umuryango akoramo wari uno muryango we wa kabiri reka dukore akademi serikare gutya twese duhagarare ku buryo tugaragara bavandimwe babyeyi nshuti za Jean Paul na Gorette Gogo ni byishimo muno muryango wacu w'abanyamakuru ba siporo mu Rwanda nkuko mutubona gutya Jean Paul Urunzizi ni umuntu wabyirukiye n'umuryango wa Jean Paul no munsi teye ikirenge mu cyacu
Jean Paul kera yajyaga ambaza ati ubuyobozi wacu murabona bizakunda tukatera ikirenge mu cyanyu ihumura bizashoboka bise kubera icyumwe wimbaza ati ko kano kazi dukora kagoshye ihumura uzagashobora ahubwo utangira ushake umugeni uke kabiri aza kutubwira ko bamugize umuvugizi wa Rayon Sport mu muryango byakira neza ariko kiruhande na umbyane Jean Paul yanabye ko afite ubukwe tariki ebyiri uno munsi z'ukwezi kwa karindwi subiza amashyi inyuma ndamubaza ni itariki mu mateka ya Sport Rise ati wanyibutse rero bavandimwe duterane ha usibye kwa turi muri byishimo uno munsi mu mateka ni itariki mpuzamahanga y'abanyamakuru bitangazamakuru by'imikino ku isi uno munsi uyu muryango mpuzamahanga w'itangazamakuru rya siporo umaze imyaka 99 uvutse urumva rero ko ari byishimo uno munsi turashaka tubyine turare hano nabivuze ngo nyuma yo kumva murera ahakora ariko natwe muri no muryango wa G-Sport tugira natwe ikivugo mu buhanga bw'ibyuma mumfashije indirimbo mwayedushiriraho kandi mubishoboye abagifite agatege ariko nabonye hari n'urubyiruko rwinshi hano muze kudufasha let's go ariko Jean Paul Gogo mwumvise ko tubari inyuma uno munsi rero twaje hano kugira ngo tubashyigikire twari kumwe namwe icyo tubifurije rero kuzabyara hungu na kobwa murakoze cyane twese tugerageze turebe muri ifoto 1 2 3 pause
banyamakuru kwifotoza birabagora bamenyereye gufotora murakoze cyane wakoze aje sport aje sport thank you thank you thank you thank you thank you DJ Wema Gira vuburongore Ah murakoze bana bacu gogo Jean Paul ikiremwa muntu cyaremewe kwishima ntago cyaremewe kubabara niyo mpamvu muzishima mwabonye imiryango yombi uko yishimye uko abana bagiye badususurutsa uko abantu bishimye turaba sportif muzasanga basaza nkatwe dukora siporo twishima umuryango wacu rero gogo uvuye umuryango mwiza uje umuryango mwiza noir blanc bleu blanc harimo blanc harimo cyita rusange haraho duhuriye hakomeye cyane turakwakiriye turagukunda humura uzajya wambara Jesus ushaka ariko hari igihe uzasanga igihe cyose uzambara blebla kubera ko umugabo wawe waramwihaye wese ntacyo wamwima mbere na mbere umuryango wa Rayon Sports rero simbisubiramo cyane ababyeyi inshuti abavandimwe babifurije urugo rwiza babifurije kubyara no guheka babifurije gutunga babifurije kwishima bakaba rero hari impano babageneye aba bose ureba gogo n'abayobozi muri Rayon Sports bazaba bari mu rugo bazasura umuyobozi muri Rayon Sports nawe uri umuyobozi ubu uzajya mubaza utese kugiye kuvugira Rayon Sports wabiteguye neza ari nacyo nashakaga kuko Rayon Sports ni umuryango mugari abanyamakuru bavuye ahangaha buri munsi bafata amasaha ane bayivuga rero Jean Paul kugira ngo ibintu bishyire ku murongo nta mpungenge nari mfite ariko yagendaga mfite ubwoba ariko ubu kuje nta bwoba nzongera kugira kuko uzamufasha kubitegura nkaba ngira ngo rero kugira ngo tubereke ko tubishimiye kandi twifuza ko muba ku rugo twifuza ko tugira uruhare mu kubaka urugo nk'ubuyobozi bwa Rayon Sports hari impano babageneye iri imbere yanyu hari cyo muyivugaho hari ko muyibahereza hari uko bigenda bite anzari n'indi mpano iri hariya yego iyi ngiyi impano ya mbere hari impano yindi rero hari indi mpano iri hariya ngira ngo bagiye aha dore impano iri aha ngaha rwose kugira ngo Patrick afashe ayibashyirize aha oreyo abareyo umuntu wese ufana Rayon Sports hano nahaguruke umuntu hano ufana Rayon Sports nahaguruke akaboko kamwe ku mutima akaboko kamwe ku mutima kandi gutya tugire dutya twese tugiye kuzamura akaboko kamwe gafate ku mutima kandi tugashyire hejuru tubwira gogo rero ibi ntabwo ari wowe mukobwa wenyine ugiye kubikora abandi bakobwa b'imbavu ndende nkawe barabikoze
koko yarabikoze frenze yarabikoze sara yarabikoze kandi abo bose naba mama ndetse nabandi naba mama kandi baraganje babyaye hungu nakobwa iwawo reka tuvuge ngo rimwe kabiri gatatu reyo ni wowe dukunda Paindi chipe ya za kumutima Reyo du... Oh, reyo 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 Hora ni manu utkwari nintzinzi